Mega zirancanye kandi ndi kurebera Twins the Comedian. Ye baba we, sindakorewe umuntu nguza desara ako sindamubura, reka njye gushaka umutipe nguza desi. Kenya Drop. Hey. Mwana wo mwirabura, ko ndeba ushaka ko nkuha, asubwo niki naguha. Ni Kenya Drop. Meze bite se man? Fresh man. Nkubonye nagushaka. Uzi ko nanjye nari gukumbuye, waranahindutse. Umva se man, tureke ibyo ngibyo. Umva nyine gukira desa nimba ufite. Wabura urunguzi. Desa yonyine kandi ndabizi ntabwo wayabura. Shanda yafite kandi mfite yonyine. Urumva nyaguhaye nayo ndayakeneye rwose ntabwo byashoboka. Njye nakubwiye ngo nyuma y'isaha ndabanyakuzaniye. Nyuma y'isaha imwe se? Isaha imwe. Okay, nanjye nashakaga nyuma y'isaha. Saa sita, saa saba ndabibakuzaniye. Okay, nta kibazo nimba nyuma y'isaha. Okay. Des aho abagabo basezerana rero. Wowe yazanye, wowe yazanye. Okay, sana hari bimana. Sana hari bimana, wowe turi kumwe. Nyuma y'isaha ndabamugezeho. Ntabwo nze muhamagare Justin. Okay, CM. Allo Justin. DMC w'u Rwanda. Uri mu rugo se man, nzi umpereze bwa buceri ko za saa zageze. Abantu ubu ngubu ubu ngubu ndi Nyamirambo man, ndi ryose. Numvira kandi ibyo bintu byawe. None se man, vuga mbwira wowe reka ndakugeraho nkagoroba. Ubu ngubu gutya ntabwo ndi home. Umva man, ibyo bintu byawe nibyo nari nanze man, ubwo se ubwo urumva utampemukiye man. Umva wowe nkasanga nka saa 11 gutya ndava nkugezeho tu. Okay, ntarebe reka nicomokere ubwo turaza gusubira narebe. Sawa. Mtipa tsanza ngaha iwa mete nchika chaka mimi muhamira kabisa kwa tsanza ngaha yatanyica warata nyirenze nta kandi desa nazo mfite. Ngari Nyamirambo. Sarame mukiye kabisa. Ase uramuriga namwizera. Reka ngere mu rugo ndebe kahari. Hey! Mbona ukwirukanka uragira ngo utanyishiramo ibiceri byanjye mama. None se kunazi kuguza desa kuko ukabona ko ndi kwishyura ngiye yakura hehe. Kunyishyura ibyo ngibyo nawe twabisezerana, twasezeranye nyuma y'isaha yageze. Umva se nyine ureke kubanza kubwira. Kunyishyura mama. Jesu! Jesu! Hey! Ayé mi tèmi. Kenya Drop. What? Chama, ukuri kwirukanka ubundi uri kujya. Wirukanka ujyayo nk'ibyano byawe. Ushaka kuncika? Ushaka kuncika? Uretse ideni ryanjye undi murabyibagisha. Uretse ideni ryanjye undi murabyibagisha. Ushaka kuncika? Please kanda subscribe, like, ntiwibagirwe na comment.